Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, tunejejwe cyane no kongera kugaruka. Nk'uko bisanzwe dukunda kuba turi kumwe namwe mu biganiro bitandukanye. N'uyu mwanya rero n'ubundi turagarutse kugira ngo tuganire, kandi turizera yuko biri bugende neza. Ikiganiro cy'uyu munsi rero ntabwo gisanzwe, Sheri, ntabwo ikiganiro cy'uyu munsi gisanzwe. Reka Kubera yuko ni ikiganiro ariko gisa nk'aho kibanze cyane ku isuzuma. Ku isuzuma nk'uko twababwiye mu kiganiro giheruka, dufite insanganyamatsiko igendanye n'umujinya, uburakari ndetse n'amahane. Icyo kiganiro cyaratambutse, ariko uyu mwanya twifuje yuko dukora isuzuma kugira ngo buri muntu wese wabashije kurikira iki kiganiro n'uyu mwanya awufate mu kwisuzuma, areba uruhande arimo. arebe ahahagaze. Kuko umujinya n'uburakari n'amahane burya ni uburwayi, ushobora gusanga rero bwarakurenze. Ushobora gusanga uri indembe. Isuzuma rero ribuze kubigaragaza. Ariko mbere yuko dutangira, nasabaga ko sheri wanjye adufasha mu isengesho nk'uko bisanzwe. Noneho mu gihe agiye gusenga, twongera kurarika buri muntu wese udukurikira kutabura gusangiza abandi ubu butumwa. Kandi abatarakora subscribe n'ubundi murabona aho Bayikore. bagomba kuyikorera. Ndetse ibyagushimishije, niba wumva ikiganiro cyakunejeje, ntukabure gushyiraho like. Yego. Urahakanda ahanditse like, ndetse ahari share ni ugusangiza abandi. Ndetse ushobora no gutanga igitekerezo cyawe ukandika ahantu hari comment, biba bigaragara aho wandika, kugira ngo niba hari ibyo usobanuza cyangwa se hari ibyo ushima cyangwa se hari ibyo ubona abantu nabo bakeneye ko bamenya, wabyandika. Ego. Reka rero mpa umwanya sheri wanjye kugira ngo adufashe mu isengesho. Dusenge. Uwera, uwera Mana isumba byose, izina ryawe rikomeye rihabwa icyubahiro. Amen. Turagushimiye ko warinze ubugingo bwacu. Tugushimiye ko wongeye kuduha umwanya wo tugiye kuganira ku bijyanye n'umujinya ndetse n'amahane. Ibintu bitwugarije muri iyi minsi y'imperuka, aho bidashobora kwira tudahuye nabyo. Ariko turakwambaje, tunagusaba ubufasha kugira ngo uzubane natwe, ujye udufasha, uduhe kwirinda, tubashishe kubana nabyo kandi tutanduranya. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze cyane. Mbere yuko tunyura mu bibazo rero, ndagira ngo duse nk'aho tunyuriramo muri makeya ibigendanye n'ikiganiro tugiye gukora isuzuma. Umwarimu mwiza ntabwo ajya abaza cyangwa akomeza irindi somo atabanje nibura gusubira ku isomo ryari ryarangiye, kugira ngo nibura abanyeshuri be agere aho abageza. Ego, urakoze cyane. Ngira ngo ubushize mu kiganiro tugisoza, twari twababwiye ko kiriya cyari igice cya mbere kijyanye n'umujinya n'uburakari ndetse n'amahane. Aho twabonye neza igitera umujinya, tubona ingaruka zabyo, twabonye ko ari ibintu tugomba kwirinda cyane, kuko iyo ibintu byajemo urupfu abantu baba bari mu kaga. Twabonye ingaruka nyinshi cyane ariko zirimo n'urupfu. Tubasha no kubona uko twabyirinda. Twagiriye inama zitandukanye kugira ngo tubashe kwirinda umujinya, tubashe kwirinda amahane mu buzima bwacu bwa buri munsi. Nk'uko rero yari abivuzeho, nk'uko nanabibabwiye mu bushize, ngira ngo ni njye wabivuzeho, navuze ko mu kiganiro kizakurikira tuzakora isuzuma. Tuzakora isuzuma, tukareba buri muntu akareba uruhande ahagazemo mu bijyanye n'umujinya. Twese twamaze kubona ko tugira umujinya n'uburakari, twamaze kubibona, ahubwo tugiye kurebera hamwe, ese ndi mu kihe cyiciro? Yego. Wowe unkurikiye uri mu kihe cyiciro?
Ese ubasha kugeranyeranya ukabasha kumenya mugenzi wawe icyiciro yaba arimo dukurikije isuzuma tugiye gukora. Iri suzuma rero riraba ritewe gutya n'ibibazo n'ubundi twifashishije cya gitabo cya Developing a Healthy Mind cya Julian Malgosa. Iki gitabo n'ubundi kuko n'ubushize mu tukora ikiganiro mu Cyongereza twasoreje kuri ibi bibazo. Itandukaniro ririho ni uko twabikoreye igice cya kabiri bino bibazo, kubera ko n'ururimi rwacu ingero ziba nyinshi, ibitekerezo biza byisuka. Ubwo rero twabonye ibyiza ari ukugikorera part 3 nk'uko twabivuzeho. Part 2. Thank you. Urakoze cyane. Yego, twabonye ari byiza ko twabikoreraho part 2 kugira ngo twisanzure. Abone kwisuzuma. Yego, buri muntu yisuzume kandi tubijyanemo gakeya tubitekerezaho. Ibibazo rero ni iri suzuma rigizwe n'ibibazo 10 twagerageje gushyira mu rurimi rw'Ikinyarwanda kuko iki gitabo cyanditse mu rurimi rw'Icyongereza. Ni ibibazo 10 urajya wowe. Niba ufite urupapuro n'ikaramu ni byiza ko wabigira, cyangwa se na telefone yawe nimba ariyo wakoresha, ukafata ikaramu cyangwa se ukajya utikinga ukemeza cyangwa se ugahakana ukoresheje telefone. Ni ibibazo 10 tugiye kujya tubisoma, wowe wisuzume. Nusanga bikureba ari yego urandika yego, nusanga ari hoya urandika oya. Rero nituza gusoza turi buze kureba turafata umwanzuro, tunashyira abantu mu byiciro. Imijinya umujinya wawe urajya mu cyiciro A, B cyangwa C. Turi buze kubabwira nidusoza kubazanya ibyo bibazo, ibyo byiciro uko biraba bimeze, ariko ni byiciro bitatu. Hari icyiciro cy'umuntu uri mu kaga wugarijwe n'umujinya, hari icyiciro cy'umuntu uri hagati na hagati, hari n'icyiciro cy'umuntu twakwita ko uri ahantu heza ariko nanone ugomba kwirinda kugira ngo atazisanga mu cyiciro cya kabiri. Ndumva twatangira tukabasomera ibyo bibazo, mbibutsa ko igisubizo ari yego cyangwa oya. Ubwo uteranyije yego zawe na oya zawe biraza guhura n'ibibazo 10. Ubwo zibigo ibisubizo bigombe kuba ari 10. Ubwo turi buze kuba kubara ni oya zingahe nagize, ni yego zingahe nagize. Ego ikindi numva twafataho twagarukaho nuko kugira ngo usubize neza nyine bino bibazo byaba na byiza ubashije kureba part 1 kuyumva, ukumva icyo twavuze kubijyanye n'uburakari, amahane ndetse n'umujinya, ngira ngo byagufasha cyane. Urakoze cyane ku hari igihe wazo ushobora kuza kwihura ku bibazo ukagira ngo biroroshye utabanje kumva ikiganiro kibanza. Ni byiza kubanza kumva ikiganiro kijyanye n'iby'uburakari kugira ngo bigufashe no gusubiza ibi bibazo, kuko nibyo biri buze gusuzuma urwego uriho. Yego. Niba ukeneye kugira ibyo ukosora cyangwa niba ahantu uri hatabangamye, cyangwa se niba ari ibintu biri aho hagati, nabyo ukabimenya kugira ngo umenye ingamba wafata. Cyane ko n'inama tugirwa ziri mu gice cyabanje. Yego. Uramutse usanze hari icyiciro urimo ukeneye kugirwa inama, urazisanga muri part 1. Yego. Arakoze. None rero ibibazo nk'uko bivuze ni 10. Tugiye guhera ku kibazo cya mbere. Aho bitumvikana neza, numva habaho gusobanura kugira ngo nujya gusubiza yego cyangwa oya usubize ariko uzi neza ibyo usubije. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo ese bijya bikugora kwibagirwa ibibi wakorewe? Hari abantu batajya bapfa kwibagirwa, ibyo bita kubika inzika. Umuntu yagukomerekeje cyangwa se umuntu yanakubabaje, yenda iyo bavuze gukomeretsa wumva ari ibintu
bisa nibyoroheje tuvuge ko umuntu yakubabaje pe ese bijya bikugora kubyibagirwa cyangwa buri munsi bikugarukamo yego cyangwa oya ngira ngo ikibazo kirumvika cyane kwibagirwa twanabivuzeho ese bijya bikugora kwibagirwa ibibi wakorewe niba bikugora uravuga ko ari yego niba bitakugora nabwo uravuga oya dukomeza asigaye dukomeza ku kibazo cya kabiri ndizera rero ubu ngiki buri mu gitsinde ko byagenda kose wabonye oya yayibonye n'uwabonye yego yayibonye dusufashe ku kibazo cya kabiri ikibazo cya kabiri kiravuga ngo ese iyo wagize ibyo utumvikanyeho na mugenzi wawe birangira bibyaye amakimbirane cyangwa intambara cyangwa urwangano cyangwa kwangana abantu benshi babicuti ariko hari igihe biba ngombwa ko batumvikana ese mu buzima bwawe ugoraza gusubiza niba ari yego cyangwa oya bijya birangira mu mahoro cyangwa birangira byabaye intambara urwango buri gihe birangira ari induru cyangwa se mu kurwana n'ibiki byose kubera ko mutumvikana kandi kutumvikana ni ibisanzwe ariko se birangira bityo yego cyangwa oya oya ugurasubiza icya gatatu kirabaza ngo iyo ugize igihe cyo gutekereza ku wakubabaje hari ubwo wumva usheshe urumeza hari igihe uhura n'umuntu ugasa nk'aho wikanze bitewe n'ibyo uhise utekereza yagukoreye ushobora kumwitekerezaho wicaye uri wenyine cyangwa se mwahura ukika se bikubaho ntabikubaho ubwo ni yego cyangwa oya icyo gisubizo uri butange turaza kubona ibisobanuro byacyo nyuma yego ikibazo cya kane kiravuga ngo ese ubangamirwa cyangwa ubabazwa no gutonda umurongo igihe uri gushaka serivisi runaka hari igihe umuntu ategereza nk'imodoka ugasanga ari kwitukagura imodoka yatinze cyangwa se ugasanga hari umuntu waguhaye gahunda ugasanga nk'abajya mu modoka umudamu yatinze kuza ngo mugende mwakererewe yego cyangwa oya ngira ngo ikibazo niho kiganisha si byo ikibazo cya gatanu yego ese yari amaze kukivugaho ese ujya urakazwa n'uko wiciwe gahunda ibyo ngibyo abagabo benshi benshi cyane abagore tubicira gahunda ugasanga tugiye mu guhaguruka saa mbiri ugasanga kwisiga n'ibiki byose bigeze saa mbiri n'igice cyangwa saa tanu zikaba zanagera ubwo umugabo arimo yitukagura ku ruhande avuga ati ubuye byagenze bite ese kudasohoka ese ugaruka kureba se byakugendekeye bite byagenze gute kudasohoka bimeze bite ese nyine ujya uba birakubangamira cyangwa bikakubabaza ngira ngo icyo nacyo ni ikindi kibazo cya gatandatu rero nacyo ni ikibazo kibaza ngo ese mu burakari bwawe hari ubwo wibagirwa ibyo uba wavuze yego cyangwa hari igihe umuntu arakara akavuga byinshi akatongana akagira gute ku buryo umusubije nk'ibintu ubaje ibintu yavugaga ugasanga ntabyikodinze ese nawe hari ubwo waba wibagirwa ibintu we wavuze mu burakari uwo hagize niba ari yego cyangwa oya urasubiza yego ikibazo cya karindwi ese uhangayikishwa n'uko udashobora kugenzura cyangwa gutegeka amarangamutima yawe hari abantu ku buryo kwigengesera bigorana usanga akantu kose nyine ahise ajya mu bundi buzima barimo barabaza rero niba koko bijya bikubabaza ariko ahangaha ndumva harimo no kwicira urubanza ngira ngo nabwo ni ikindi kibazo ikibazo cya munani rero ubu turimo tubigeze kure nizere ko mufite ahantu muri kwandika ikibazo cya munani kirabaza ngo ese waba warabonye ingaruka z'umubano mubi wagiranye n'umuntu biturutse ku mujinya yego waba waragize warahuye n'icyo kibazo
ukagira umubano mubi n'umuntu biturutse ku biturutse ku mujinya wawe wananiwe gukontrola. Ehe, twabibonye mu kigisho cyo umuntu afata imyanzuro nyuma yaho ugasanga mu byukuri bitari ngombwa. Urwego byagezeho bitari ngombwa. Ngira ngo rero ubwo birasaba yuko niba hari ingaruka z'umubano warabayeho bitewe n'umujinya wagize utubwire ko ari yego cyangwa oya. Kibazo cya cyenda. Ese iyo wagize umujinya uhungira mu kurya cyane, kunywa itabi cyangwa urumogi, kunywa inzoga cyangwa se gufata n'ibindi biyobyabwenge byose? Hari ibintu ujya wishyiramo bindi bituma wumva nyine uhuze, bikaguhuza kubera umujinya wagize. Afata ikawa, itabi, inzoga, abajya mu muziki agatereka nyine njye kwihuzahuza ndebe yuko byaza kurangira. Ese byabikubaho? Yego cyangwa oya. Ikibazo cya nyuma rero cyo kirakazi. Ese hari ubwo wari wagira umujinya kugeza ubwo ugira ibyo umenagura cyangwa se ugakubita? Ushobora gukubita umuntu cyangwa ugakubita ameza ajyana baraka, ugasanga ibintu byose arabyashije, ugafata televiziyo agahita amena, kubita ameza akagira gute, cyangwa umuntu ukamukubita? Niba byarageze byo kubaho, uratubwira niba ari yego cyangwa oya. Ngira ngo rero ibibazo turabirangije. Ibibazo birarangiye. Yego. Ubwo rero tujye kwisuzuma. Tujye kwisuzuma, tujye kureba igice cya mbere kirimo yego umunani. Niba mu bibazo icumi nibura wabashe kugira umunani yego umunani, ukagira oya ebyiri, aho ngaho rwose uri mu mutuku. Uri mu mutuku, ukeneye guhinga. Ukeneye abaganga. Umva, ukeneye kwitaho cyane kuko ushobora no gupfa. Uri ku rwego rwo gupfa. Niba ufite yego umunani ku bibazo tubajije, ukagira oya ebyiri, ubwo ni ukuvuga ngo birakabije. Birakabije, ubuzima ubayeho buragoranye cyane ku buryo nta mahoro ufite, kandi ntekereza ko nawe n'abo mubanye nabo ntayubaha. Ni ugufata ingamba zikomeye. Zikomeye udakina, kuko utazifashe wakenera n'abaganga, wakenera uyu muntu n'umurwayi abundi anabakeneye. Umuntu ufite yego umunani ku bibazo ararwaye pe, wakenera abajyanama rwose. Icyiciro cya kabiri cyo watubwira uko kimeze. Ni ukugira yego hagati y'enye na zirindwi. Kenya na zirindwi. Umuntu ararwaye ariko ntago araba indembe. Yego. Harimo haracyari. Ariko nawe ubu ntibyoroshye nyine, ni wa muntu urakara buri kanya iki. Ariko nyine ntabwo byoroshye, ariko niba yabashije kugira amahirwe yo kuba yarakurikiye part 1 y'iki kiganiro, afite amahirwe menshi yo kuba yagira ibintu byinshi ahindura. Yego. Biroroshye ko yakira vuba kuruta uriya wa mbere. Uriya wa mbere. Yego. Icyiciro cya gatatu. Cya gatatu. Kiri muri yego eshatu. Nibura yego eshatu. Nibura yego eshatu. Kandi muri yego eshatu uriya muntu abayeho neza. Ariko nawe aba agomba kwitonda kugira ngo atazibona mu cyiciro cya kabiri. Ubwo aba agomba kwirinda kugira ngo nibura niba narakaye yubahirize rya somo ryo muri Bibiliya ryo mu Efeso, kuko nibura atagombye kwiriza umunsi. Nibura izuba ntirirenge. Akubise iminsi ibiri ashobora kwisanga muri cya cyiciro cya kabiri kirimo hagati. Izuba ntirirenge. Izuba ntiyagombye kurenga uwo muntu akibabaye arakaye gifite uwo mujinya. Ugomba gufata ingamba. Ugomba gufata ingamba. Yego. Ni ahacu rero. Ni ahacu kugira ngo turebe bino bibazo, tunisuzume uko twitwara, uko tubana na bagenzi bacu, uko dufatanya kugira ngo mu by'ukuri tubashe kubaka ubuzima bwacu ndetse n'ubwa bagenzi bacu. Ibyo birakenewe, birakenewe. Kandi nyine abantu benshi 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 bababajwe cyane n'ubuzima babayemo bw'uburakari. Kuba umuntu ari umurakare, kuba umuntu ari umunyamujinya,
kumuntu ari umuntu ugira amahane twabonye ko biterwa n'impamvu nyinshi zitandukanye zitandukanye ari amateka hari nyinshi nkizibazana muturutseho hari nyinshi taguturukaho ko twanabonye ko hari n'ababayeho gutyo bahembera imijinya rwose birashoboka ugasanga ahubwo kuba hatuje nicyo kibazo yego ukumva yanashaka n'uwo yiyenza ariko uko no kwica uwo byabibaho byose no kwiyangiza ntabwo ari byiza rero twagombye kuba mu isi irimo amahoro kandi kuba isi irimo amahoro kuba mu isi irimo amahoro no kugira umunezero nubwo bimeze bityo na Yesu yarabivuze ati basigiye amahoro yanjye ndayabahaye ndayabahaye isi irimo umubabaro ariko ni muhumure narayinesheje ngirango rero nicyo twagombye kugendera nta mpamvu yo kwizirika ku bintu bidashoboka umuntu ahora ashaka guhangana uhora mu burakari uhora uri umuntu abantu batinya uhora umuntu abantu badashobora kwizera kubera uko ahantu wamaze kujya ni byiza yuko wahindura nibura wabo ugize nubwo burakari nyine ukajya muri za yegeshatu ukajya muri wa bantu nibura avuga ati uyu muntu ntacyo bitwaye yarakaye ariko ntabwo ariko byari bisanzwe ariko hari umuntu urakaye avuga ati uriya niko yabaye uriya niko ameze ariko hari igihe umuntu ashobora no kurakara ariko mu by'ukuri atari ko asanzwe ukabona yuko hari ikintu gikomeye cyaba cyabaye cyane ndizera ko rero dushoje ku bibazo ubwo muri comment mugiye kudusangiza wowe uratubwira wabonye yego zingahe niba atari ibanga niba utabyibitseho wabonye yego zingahe wabonye oya zingahe ese mbere yuko abo muri comment batubwira ngize amatsiko yo kukubaza wabonye yego zingahe wabonye oya zingahe ndi muri eshatu ndi muri zeru eshatu ndumva ndi muri eshatu tu nkurikije bene ibibazo ndi muri eshatu njyewe na byacitse birimo ahangaha ntabwo nkunda ibintu by'umujinya ibintu byo guhora umuntu arakaye ntabwo mbikunda kuko nta kintu bifasha nk'uko twabibonye usibye kwiyangiza ndetse no kuwishyira ahandi hantu hatari heza yego niyo ni rwo rugamba twagombye kugonana rwo n'urugamba nanjye mvuge se nanjye ngukire tubwire wowe muri zingahe n'eshanu enye njyewe ntarahura n'umucyo w'iki gitabo ntabeshe ibi bintu byose byari yego ntago mbeshya pe ntarahura n'umucyo w'iki gitabo ngo ngisome mva buriya nagiye kujya ngusangiza ibyo nakuyemo dufata n'umwanzuro wo kubisangiza abandi nuko hari icyo byakoze mu buzima bwanjye nihereyeho nkunda kwitangaho urugero kurenza abandi kurenza ko narutanga ku wundi muntu njyewe rwose ntarahura n'iki gitabo ngo ngisome ntangire gushyira mu bikorwa ibikirimo kuko ni igitabo kinini cyane gifite paji nyinshi ibisubizo byanjye rwose byari kuba yego kugira ngo uvoma wavomaga hafi ajya bita kuvoma hafi navomaga hafi urumva ariko aho nsomeye kino gitabo nta gihe kinini gishize ngira ngo nawe waba uri umuhamya wabyo uri umuhamya wabyo kuko nanjye ubwanjye nsigaye numva niyumvamo umunezero naza ahantu uturuka ariko nkibuka ko hari ibintu byinshi ndi kugenda mpindura mu buzima bwanjye nakundaga cyane gutinda ku bintu by'ahahise umuntu yankomeretsa bigatinda kumvamo nkarwana nabyo tu nkarwana nabyo kimwe kijya ku kindi kimwe kiyongera ku kindi kiyongera ku kindi ngeze kuri iyi topic ndi gusoma kino gitabo ndavuga yo mbega Mary wapfa sanga nariyangije guhera uwo munsi ntangira kwikoraho ko iki ni igitabo cyiza kibasha kukubwira uburyo ugomba kugira umubano siyo relationship umubano mbere y'uko ushakira umubano kuri mugenzi wawe mubana mbere y'uko ushakira umubano
kubo mugendana, ku baturanyi, kubo mukorana, banza ushake umubano hagati yawe nawe. Umenye ngo ndinde, umenye ngo nkunda iki, ese mbabazwa n'iki, iyo nababaye mbyitwaramo nte. Iki gitabo rero cyamfashije muri uru rugendo. Uru rugendo rero bitumye mvugaho ibintu byinshi, ariko ngira ngo ni ingenzi kandi nzi ko hari benshi bishobora gufasha. Ntabwo nkivoma hafi nka mbere, ntabwo nkivoma hafi nka mbere rwose pe. Ndetse ndi no kugisoma nararebye mbona rwose mbonye yega imwe imwe yo gutonda umurongo. Niba hari ikintu kimpangamira yego ni yego gutonda umurongo birambangamira bikambabaza nkarakara ukajya urakara n'umuntu mutavuganye kuko bintera ngira ngo hari nuko bintera isereri iyo mpagaze umwanya muremure ntari gukora ikintu runaka ntari muri muvuma nyine ngira isereri rero iyo ndi ku murongo isereri igatangira kumfata biziramo nyine no kurakara ngatangira kwinuba iyo ntafite uburyo bwo kuba hari uwangirira impuhwe hari igihe usanga ku murongo hari wabarakare wambwiye ati wambabare ko numva isereri imfashe ukareka bikagenda gutya akakubwira ati yewe rindira nanjye ndi umuntu icyo gihe nyine uhita utangira kubangamirwa ariko muri make ni uko bimeze ubu ngubu njyewe wa none Mary wa none atandukanye na Mary wo mu mezi abiri nk'abirashize aho ntangiriye gusoma kino gitabo cyampinduyemo ibintu byinshi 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 cyane ku buryo nawe rwose niba ukunda gusoma niba ushaka guhinduka niba warakundaga kurakazwa n'ubusa ntabwo ari ubusa ariko nanone umutima wawe n'ubuzima we kuwangiza ubwonko bwacu nibwo butugize ibyo tugaburiye ubwonko nibyo bitugize nimba mbigaburiye uburakari rero ikindi kintu nasomyemo mbona ko uburakari bwanjye butangarukiraho gusa bugarukira no kubona byanjye ugasanga ubwiye umwana ikijambo mu by'ukuri kitari gikwiriye ntazi ibyakubabaje ntazi ngo byagenze gute ukatangira kumwuka inabi yego mugenzi wawe yakuvugisha ukumva ntushaka kumuvugisha ibyo birasanga ariko hari n'igihe unavuga ngo uyu munsi naramutse nabi ngo uyu munsi ngo ntihagire umuntu umpabiraho ariko ntabwo nigeze ngera kuri urwo rwego rwo kuvuga ngo ntihagire umuntu umpabiraho ya ariko nyine urumva ni ubuzima abantu babayemo umuntu hari ukuntu avuga ngo uyu munsi naramutse nawe akaba azi ko uwo ari buhangane uwo bari buze guhura nawe wese bari buhangane ikaba intego akaniyenza hari abantu bajyaga banambara imyenda aho gato uriya muntu yambaye imyenda nk'abarimu bati uyu munsi mwitege inkoni kandi koko byabaga ari byo byabaga ariko ntabwo ari byiza turi abantu kandi tukagira n'amahirwe yuko twize tukagira n'Imana ibi byose tuvuga ntibyanakunda Imana idahari Imana burya dufasha ikatwereka niyitwomora ikatwereka ko burya hari ibintu bishoboka hari ibintu abantu bagombye kutizirikaho cyane kwizirika ku burakari ngo warakaye umuntu ngo yamimukiye ngo yagize gutya wagenda umwikoreye ahantu hose ugenda umwikoreye umutima uragimba ukenda no guturika bimwe twavuze wakoze ibigufitiye inyungu uwo muntu nyine niwe waguhemukiye uri mu rwana niki musabire ku Mana musabire ku Mana ukomeze ubuzima ukore ibyo ugomba gukora utiriwe urwana n'ibintu utari buze kugira icyo uri bubikoreho ngira ngo twabivuze cyane mu cyigisho cya muri ikiganiro cy'abanje kijyanye n'uburakari kandi mu by'ukuri umuntu yitaye kuri ziriya nama yagira kuri abantu benshi kino gihe barimo bangizwa n'icyo kintu cyo mu bwonko kubukoresha nabi umugore ahanganye n'umugabo
uyu munsi n'imbiri mbiri ejo n'ejo bundi imbiri mbiri none siko se bigenda niko bigenda muri mu murangana imbiri mbiri muri bo murahangana uwunguka iki umwe nyine yashyize akagofero inyuma bimwe twavuze ubushize amaherezo umwe yarebesheje ingofero inyuma undafungira agatambaro ku ruhande no amaherezo bikazagenda gute ntacyo bitanga nyine uretse rwarufunga uhanganye n'umuntu murahangana oya mbere yuko umuntu ajya kwicundirega abikuye ku mujinya aba yabanje gupfa ku mutima niko bigenda akarwara umutima ubundi rero agatangira gukoreshwa n'umujinya logique gutekereza kuba yakitekereza no gutekereza ku bintu agiye gukora ubwo mwanya ntago abakiwufite ni byiza rero ko dukurikiza inama twagiriwe mu gice cya mbere cy'iki kiganiro kandi mu byukuri niba wa hari igihe umuntu aza kuri YouTube akabona ikiganiro bwa mbere atarigeze abona ibindi biganiro nubona kino kiganiro uko bisa kose utarareba icyakibanjije nk'uko Shene yawe zabivugaho urasa n'utakaye birakugora biragusaba ko uri busubire inyuma ukareba ikiganiro cyakibanjirije kugira ngo ubashe kubona imvo n'imvano y'ibibazo byabajijwe ahanga kandi no kugira ngo ubashe kwikoraho kwitekerezaho kwikoraho nahoze mvuga ngo twumve kandi twumvire dushyire mu bikorwa wikwinangira umutima harya ubushize uvuga nzabagabo nzake ndigabo abantu bigira ndi ingabo ugasanga umuntu yigize hariya karagatembe karansekeje karananshimisha ukuntu ndigabo bandigabo hoyahoyahoya niyo ukomeje kwigira ndigabo mu rugo rwawe uzapfa nabi erega si bandi hari abagore bigira bandigabo nawe nyine bariho ugasanga umugabo yaracecetse umugore niwe ndigabo oya ariko ni ikibazo gikomeye no gusenga cyane kuko yurebye societe turimo kino gihe ibintu byatuma abantu bahorana imijinya ni byinshi cyane ndetse cyane ibintu byabonye gutuma abantu barakara abantu bagira amahane ni byinshi ariko ibyo byose nibituma twangirika tukiyangiza twebwe dufite ubyaro twabyaye dufite imiryango dushinzwe kureberera ugasanga umuntu kugira ngo ahugirwe ku ibyo ngicyo ahugiye ku muntu umuyimukiye ahugiye ku mujinya ahugiye ku ibintu bidafite ikintu kandi se DC hari n'igihe waguhe mu cyabyibagirwa muzi ukuntu abantu bahemuka bibagirwa none hari byabarabyibagiwe niyo mpamvu nababwiye ubushize narababwiye ngo umujinya n'uburakari njyewe nasanze ari igihano umuntu aba yihaye ni gereza woba warishyizemo kuko akenshi abakubabaje abayigaramiye hariya none iyo atabyibagiwe aba yicaye ari kukureba kuko icyo yashakaga kugeraho yakigezeho uburyo bwiza rero muhime unezerwa muhime ubitesha agaciro ufata intego y'ibyo ukora ufite umumaro kandi biba kora ubuzima bwawe ushyira agati mu ryinyo ubundi bimuyobere nta guhangana nta mpamvu niba yabikoze abishaka azakorwa n'isoni niba atarabishakaga nawe ubwo kandi uzamubabarira nawe agusaba imbabazi birangire imana niyo mugenga wacu buryo imana yaraturemye iratuzi yifuza ko tubaho ubuzima bwiza cyakora nyine ikaduha n'inama ngira ngo rero ntitwagombye guhangayika ngo twibaze byinshi cyane niyo twanyura no mu biremereye ntitwagombye kwibaza byinshi kuko Imana iba ifite inzira iyobora nk'umuntu wese ahubwo icyo tugomba gukora ni ugucisha make tukabasha kuba urumuri tukabasha kuba umunyu tukabasha kuba abantu b'ingirakamaro aho tuba turi hose ndizera yuko hamwe n'ibibazo n'inama nziza dutanze namwe muri butange n'izindi reka tugire no kugera ku musozo tugire ku musozo maze tujye mbere kugira ngo tugire n'umwanya wo gukora n'ibindi bigiye bitandukanye ariko tubasaba ngo ibintu by'umujinya n'uburakari bye kutubata
tuvemo Mureke tubeho umwanda. ubuzima buzira umujinya, Ego. buzira uburakari. Simvuze ngo kubwo ibigutera umujinya byo bita bigiye kuvaho kubera ko turi ku isi. Oya, hari n'abantu baza kutugerageza babigambiriye. Ibyo Cyane. twarabibonye mu kiganiro cy'ubushize. Ahubwo se nimba yaje yabigambiriye, wowe ukoze iki? Mwirinde. Uzabaho ubuzima buryoshye bwa bundi bavuga ngo isi ntiryoshye. Hari igihe ugeraho kubera ko wibereye mu buzima. Abantu benshi nta nubwo abantu se mvuge ngutyo, ntabwo abantu bakwizera, ntabwo abantu bakumenyera. Ibayeho ubwo buzima, abantu ntabwo bumva ukuntu ubuzima bwo mu isi buryoha. Gose. Ubuzima bwo mu isi bubasha kuryoha butewe nawe, kuko ibibazo ducamo ntaho tuzabihungira. Ibibazo birahora biza, kimwe kivaho ikindi kijyaho. Yewe hari nubwo bishorerana, ukagira ngo hari akantu nabonye kuri statue umuntu yanditse ngo ibibazo mfite ngo wagira ngo bifite umusponsa. Hari igihe bishorerana ukagira ngo bifite umuterankunga. Iyo byaje gutyo, igisubizo si umujinya, igisubizo si uburakari, igisubizo si uko nyine urabyakira bikaza, ariko Bigatambuka. ntubifungurire umutima wawe ngo bize bituremo. Urafungura. Mbese ni nka kwa ndi bavuga ngo ibintu byaciye mu gutwi bihinguka mu kundi. Mukundi. Ego. Ndumva rero twabashimira abadukurikiye kandi nk'uko twakomeje kubivuga mukore subscribe kandi musangize n'abandi kugira ngo iyi ntego dufite yo gufashanya igere kuri bose. Cyane. Ngira ngo ni ingenzi cyane kandi aho mubona mwatanga igitekerezo ndetse n'inama rwose turahari kugira ngo dufatanye. Ndumva rero uyu mwanya twasoza nk'uko bisanzwe kandi dusaba Imana ngo itubashishe. Twe nk'imbaraga zacu biragoye ariko Imana iri kumwe natwe. Yesu yaduhaye Mwuka Wera ngo adufashe kugira ngo ibyo bibazo tuba dufite twabitse mu bwonko bibashe gusibama ahubwo tubeho ubuzima bwiza. Reka rero Uwiteka abitubashishe kandi tubisabire binyuze mu isengesho. Twongeye gushimira Mana yacu, uri Imana nziza kandi Imana idukunda, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tugushimiye yuko ugiye kuduha uyu mwanya mwiza, umwanya w'ingenzi wo kongera kwisuzuma ngo turebe urwego turiho mu bijyanye n'uburakari n'umujinya ndetse n'amahane tugira. Turi abantu buntu, turi n'abanyabyaha, turakosa ndetse tukanakorera n'abandi amakosa, nyamara tuzi neza ko udukunda. Reka rero uyu mwanya tugusabe kugira ngo utwomore aho dufite ibikomere, maze utubabarire, twemere kuba abantu beza kandi abantu bagomba kuba intangarugero mu byo dukora. Kandi nsabira buri wese wakurikiye kino kiganiro kugira ngo uwakumva bimuremereye Mwuka w'Imana amube hafi, amugoboke kandi amufashe. Twese hamwe dufatanyiriza hamwe kubaka sosiyete nziza, sosiyete irimo Imana, sosiyete tunezezwa n'uko twazabasha no kubana n'umugambi bwawe. Nibyo dusabye mu izina ryawe Yesu. Amen. Amen. Mwakoze cyane. Imana ibahe Murakoze. umugisha. Witeka abane namwe. Bye bye. Ego.